ndabasuhuje ikaze na none kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uyu ni umuti ukomeye cyane ku bacuruzi, ariko igihe ucuruza ukabona ufite ikibazo ukibaza se ni iyihe mpamvu yihishe inyuma y'irihomba cyangwa se yo kutagira abantu. Nta kibazo ufite, ntuzirirwa ubikora. Hari igihe aba ari mu ibura ry'amafaranga, wenda abaguzi bakagabanuka, si ngombwa ngo ubikore uhatirize, ubikora ubona koko ko ufite ikibazo. Ufata igifwera cyangwa ikinyamushongo ari kizima, ngiye nakibonye kiyometse ku nzu, hari aho babigira, wagenda ukabigura cyangwa se ukazarindira ukakibona nk'uko nanjye nakibonye. Ukuramo igifwera ari kizima cyangwa se ikinyamushongo, iyo nzu yacyo isigaye ukayibabura mu mbabura igashya, igashya koko. Warangiza ukayisekura mu gasekuru, ifu yayo ukayivanga n'ubuki, ushobora gufata nk'ibiyiko bibiri cyangwa bitatu, ubuki burahenze ariko ubuki bwiza bari gukoresha, ukabishyira mu icupa ukabipfundikira ukabicugusa yafu ikivanga n'ubuki, hanyuma wajya ujya kugenda ukakora muri rya cupa niyo wakozamo urutoki ukazimanganya mu biganza, ubundi ukagenda ugacuruza, uzambwira nyuma. Cyangwa se ikindi kandi nanone, iyo wayicugushije ukabivanga ntabwo wongera kubicugusa, birambika ahantu ku buryo utazongera kubicugusa. Mwakoze kubana nanjye, ikibazo uri bugire unyandikire muri comment. Kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.